Ya reka ntangire mbashimira cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Murabizi ko ni kugenda tubazanira amakuru agiye atandukanye agezweho atafite atari hivumbi. Ya uyu munsi twasuye Miss Vivine. Murabibona kuri screen zanyu niwe turi kumwe tugiye kuganira. Murabizi mu minsi ishize yaramenyekanye cyane yavuzweho ibintu bigiye bitandukanye bitewe nuko yarasanganywe icyorezo cya coronavirus. Vivine karibu cyane kuri BTN TV. Turakaribu ndasante. Amakuru y'iminsi. Ni meza ndakomeye. Meze neza. Meze neza. Warakize akabaraga karagarutse fresh. Cyane rwose. Mu minsi ishize waravuzwe cyane cyane waravuzwe ubwo basangaga urwaye corona. Buriya turagiye tunyuriremo muri make story y'ukuntu ubundi byagenze kugira ngo kwanza basa ubanze umenye ko urwaye byagenze gute bundi gena urwaye gripe bisanzwe maze kurwara gripe ndivuza maze kwivuza rero imiti nayifata ariko nkabona hari inkorora itari gukira neza so inkorora y'umuntu itarimo gukira neza rero nibwo nahamagaye ira 1914 babwira ko nta kidasanzwe ari gripe isanzwe nibabiha agaciro barongera nanone mpamagara ndongera ndisuzumisha kumwe avuga kwisuzumisha bwo nge ndambeshya beshya nti yego yego byose byo bambwiye nkemeza ubwo nyuma nabwo bampa nimero za kicukiro nzihamagaye barambwira ngo nago ngo ntago ari ntuza ngo nago ngo ntago ari corona ni bisanzwe ngo ni ubwoba bw'ubusa mfite ariko sinanyurwa numva sinyuzwe muri njyewe numva inkorora ndifite ntisanzwe kandi nkumva kandi n'uwo wanasoma ubushakashatsi ukabona ko abantu bari banini bafite umujyi ukabije bashobora kwatakwa nicyo cyorezo cyari cyugarije isi yose n'ubu kicyugarije kandi ubwo rero icyakurikiyeho nuko nahise nimbona umuntu yamfashe amanimero z'umuntu ukora muri pomani poste ndahamagara nta kundi bufasha nyine nibwo naje kubona ubufasha rero baza kumpima bampimira hano mu rugo baragenda batubwiye ko tutegereza hagati ibisubizo hagati y'amasaha 2048 ariko njyewe nyuma n'ubwo rero amaze gufata ibizamini ku mugoroba bayifashe muri mu gitondo mu masaha 5 ku mugoroba nza kuremba ndongera ndahamagara ndabwira nti ariko ndikumva none ndi kuremba n'ubwo ibisubizo bitaraboneka ariko ndikumva ndi kuremba ndi kubura umwuka abantu bara kwa muganga ibisubizo ndara mu bitaro ibisubizo byabonetse bundi bukeye bwaho urumva re haciye iminsi nanone kunanye ndatungurwa nyine nibaza corona yivuye ndatungurwa ariko mbona ko icyo naharaniye wenda nanye nashaka kugira ngo bampime nanye iki kibaye cyo ahubwo yagumya kundingana ahubwo nari gupfa nanye nk'abandi bose muri biriya bihe twari turi mu bihe byo kuguma mu rugo nta muntu wari wemerewe kuva mu rugo cyangwa kugira ahantu ajya utekereza ko ushobora kuba waranduriye he kewe urumva guma mu rugo yatangiye n'ubundi ntago nigize nsohoka mu rugo nasohotse rimwe ku itariki enye njyanye umuntu kwa muganga none abantu ntibagendaga hari gerera abantu bagutabaza nuvuga ngo rero bari umuntu yarantabaje ati ndararwaye ndembeye mu nzu mwe byo kugira impuhwe mugirira impuhwe njya kumufata mujyana kwa muganga nkeka ko ariho hantu nandiye ko niho nasohotse honyine ntago nigize aha n'ahandi nigize nsohoka ugerageje kwisuzumisha biriya byo kuri telefone byaranze waba warakurikije ibyo bagenda bakubwira byose kugeza aho bigarukira cyangwa hari aho wageze ubona ucitse kuri telefone gusa kuko nyine nahamagaye 114 baranyitaba turavugana bambaza niba hari umuntu nahuye nawe mbabwira ko nawe nahuye nawe bambaza niba hari umuntu nkiye kwirwaye twaba twaravuganye twarabonanye ndavuga nawe bambaza niba mperuka hanze ndababwira ntawe simeruka hanze mbese bambaza ibibazo barongera bambaza niba wenda hari uwo mfite muri famiye wavuye hanze nabwo ndabwira ntawe barambwira ati ubwo ni gripe isanzwe kuko corona igira ibimenyetso bimeze nk'ibya gripe ngo nindeke kugira ubwoba no mu kwisuzumisha bwa kabiri bwo none ndi kwisuzumisha gusa atari ukuvugana none nabo kuri call center nakoresheje kugira ngo none ntongenda nemeza kuko ntitwari turi kumwe ngo baranyomoze ariko nyine mu kukwemeza nyuma baguha nimero bampaye nimero eshatu zikurikiranye muri message cyangwa guhamagara ziri hafi yawe uherereye Kicukiro nzihamagaye turavugana hari mu gihe cy'ijoro arambwira ngo nindyame ngo nta kibazo kirimo ngo ni gripe isanzwe ngo turavugana mu gitondo ngo ariko nkomeze imiti ifite n'ubundi na antibiotic iramfasha mu gitondo muhamagaye ambwira ko afite akazi kenshi so numva ko abinegirije nawe nyine numva ko atabihaye agaciro
Nyuma yuko urwaye baje gusanga n'abana barwaye bo babimenye gute cyangwa bo bafashwe gute? Urumva maze gusaba yuko baza kumpima nyine. Icyo nahise nsaba mu byukuri nuko nahise nshuguri nsaba nako kugira ngo n'abana babapime. Kuko abana bo bari barwaye gripe ariko wa mbere bajya kwivuza Centre de Sante nabo babaha imiti. Urumva bageze ku ivuriro rya Leta urana bapima byose. Babwira ko ari gripe isanzwe. Urumva nyine ntahantu yo gukekera corona mu byukuri. Iko nagerageje kwisuzumira n'iki ntahantu yakekaga corona. Ubwo rero bamaze kuza rero abana numva naho baje kumpimira mbwa ariko nubwo mupime n'abana ko nabonye bafite ibimenyetso bya gripe. Barabapima ntabwo icyo gihe basanze ibimenyetso byatangiye kuba no gushira nabyo bafite. Ngayo nguko. Abana babajyanye kwa muganga. Ese mwarimu ntabwo babajyanye kwa muganga. Badupimiye twese badusanze hano mu rugo. Na nyine narahamagaye ndabwira nti nubona ko ari mu gihe cya corona. Ndabwira nti no kugenda kwanjye ndumva ari ibintu bingoye cyane. Babiba ngombwa ko baza kudupimira dofa vere kuza kudupimira mu rugo. Ubwo bitandukanye n'abavuga ko baje kugukura mu rugo bagusanze mu rugo wararembeye mu rugo. Oya, biratandukanye. Baradupimye baranagenda ahubwo kuri uwo munsi. Ku mugoroba ninjye wahamagaye mvuga nti ndi kubura umwuka baza kuntwara bisanzwe ko urumva ko batarakabona n'ibisubizo. Abana bo bamenye ibisubizo byabo ku wa gatanu. Nuvuga ngo babimenye ngiye naraye mu bitaro bisanzwe basiko bagiye kumfasha mu kibazo cyo kubura umwuka kugira ngo no kurembera mu rugo. Ibisubizo rero byasohotse ku wa gatanu ku mugoroba. Nibwo abana babimenye, abana bo bari basigaye mu rugo nta kibazo bategereje ibisubizo. Nanjye wenda nuko nagize icyo kibazo cyo kubura umwuka, iyo ntaza kubura umwuka nari kugumya gutegereza ibisubizo mu rugo nk'abandi bose. Ubona se ibyo byo gutegereza ibisubizo kubwira ngo utegereze ibisubizo mu rugo ubona ntago bisa nkaho ari negligence bagize? Okay, umva wo bari babifashe nkaho ari gripe isanzwe niko nabivuga kubera ko impamvu nta muntu nari narahuye nawe ku buryo bahita banjyana wenda avuge ko ndi suspect ako kanya. Ikindi ntago naherukaga muri izo ngendo zo hanze. Lockdown yarabaye narindi mu rugo. Urumva rero kugira ngo bajye gukeka yuko naba mfite ubwo bwandu byari ibintu bikuri bo bitabitaita baze. Bashaka kujyana umuntu mu kato bitewe nuko babona wenda afite intuza yafite aho ahuriye n'abantu banduye cyangwa iki. Ariko urumva deja intuza statement nuvuga ngo ubu buryo bambajijemo bambazaga basangaga n'ahantu nahurira n'iyo ndwara. So rero urumva niyo mpamvu batahise bihutira kuba banjyana wenda. Kugira gute ku mukato cyangwa kugira gute niyo mpamvu bandekeye mu kindi cya kabiri nari nipimishije ariko ubushake bwanjye bwite. Urumva rero nta ninjye wisabiye kwipimira kugira ngo mpimwe. Urumva rero nta mpamvu n'imwe yo kuvuga ngo baranyihutana cyane. Ukimara kugaragara ko wanduye havuzwe byinshi abantu bagenda bagaruka ku bigiye bitandukanye. Bamwe bavuga bati wari ufite akabari mu rugo, abandi bati woherezaga abana kwanduza baba baturanyi ku bushake. Ayo makuru yoyo tubwire zibye narabyumvaga nkaseka kuko abana banjye urababona ni bakuru, nta mwana n'umwe watinyuka uzibye no kuvuga ngo nta nubwo bajya banasohoka kenshi ngo bajye nta nubwo bajya banasohoka ngo bajye basohoka kandi bagenda bafite aho bagiye basohoka bagenda nta hantu bahurira n'abana benshi cyane bo mu gipangu rwose nta hantu bahurira. So rero ubwo nabyumvaga nkumva ari ibihuha nyine nkaseka. Umva ko urumva ko kuvuga ngo icya mbere cyo bamenye nabo ubwabo bamenye ko barwaye ku wa gatanu muri uwo mugoroba babapimye batazi ko barwaye. Bari bagiye kwivuza bafite imiti isanzwe no kwa muganga babahaye icyizere ko nta corona bafite. Urumva rero ko nta kibazo n'abana bari kujya kwanduza icyo batazi ko barwaye na bose ubwabo. Urumva niyo mpamvu numvaga nyine ari abantu bemvanta ibihuha burya y'abantu bashaka gusebanya abandi wenda afite izindi mpamvu zibibatera ntawamenya. Ibyakabari byo narasetse cyane kuko nta kabari ngira. Usibye no muri ibyo no muri business izindi nta kabari ngira, nta nubwo ndateganya kugashinga. Ngira ubuntu cyane imvanza nazitangira ubuntu. So rero nkumva wenda ndakireka wenda niba n'indi minsi imbere ya lockdown bambona nishimye cyangwa amagroupe yansuye. Abantu b'inshuti bagusuye bakumva mwizihiwe, burya abantu barizihirwa iyo mu buzima abantu bameze neza barishima bakanezerwa. Ariko nkumva wenda ibyo byakabari nta birimo rwose. Yaratunguwe cyane nge nkeka wenda ko babyitiranyije n'undi cyangwa abandi bakabifatanya n'undi ariko nta kabari nigize ngiri. Uri kwa muganga ukuntu wumvaga ibyo bintu byose ntago byagucaga intege ngo wumve birakubabaje cyane?
ntago byambabaje kuko burya iyo umuntu sinzi nyene namenyereye kuba numva ngo mu buzima bwanjye ntanya nkundi ikintu ibintu bimpabaza nago nyambi hagaciro cyane umuntu arakuvuga urumva ikintu kitakuriho itazi ko tadakora ntabwo cyakubabaza cyane so iki ni burya iyo umuntu akuvuga no kuba ufite icyo umurushije muri wowe nubuvuga ngo ufite icyo waba afite ingamba kugira ngo gusubize inyuma muri wowe so nakuze rero mbizi nubuvuga ngo nakuze numva ko umuntu ugu utakwifuriza ikizi kiza abagira ngo deja ugwe mu mutego we uguye mu mutego rero ukababara cyangwa ugasubira inyuma nubuga ngo umuhaye ibyishimo kuri we ubwo rero ko kera ntigeze mu ndwara igifu mpura nura mu docteur umusebyesi uri aho kure na komisiyo y'umwiyonge no witaha bya Imana arambira yambwiye ijambo ryiza cyane rinyubaka mu buzima yarambwiye ngo ko narwaraga nkagira umujinya arambwiye ngo ariko reka nkubwire Vivine iyo urwaye ukaremba ukajya mu bitaro we umuntu yakubabaje igifu kikakurya ukaremba ukajya mu bitaro ibyari bya bifu by'abanyeshuri nabyo ntabwo cyari igifu cy'uburwayi ati iyo urwaye ukagira umujinya ukajya mu gitaro karemba mu byukuri ubu unejeje uri aho kubabaje cyangwa ubwo nubwo wigira intabwo kuko mu mashuri abandi urasanga bamaze kwiga amanota uragenda ufata yandi n'ibiki byose niyo ujya uti arambwira ati buriya mu buzima umuntu akubabaza afite intego yo kugira ngo ubabare ntabwo kubabaza kugira ngo wishime aho kantu rero kahise kanyubaka nayo nkiri umwana mutoye numva bise binambamo sinongeye kugira gute kugira icyo kibazo gifu ahubwo umuntu yarambazaga nkishimo so nanjye rero kubwanjye mubona nkamuseka kandi buryo uzareba umuntu akubabaje ugaseka ukamwizeka nawe arisuzugura ubwe araniga yabwe agira ipfunwe z'ibyo yakoze umaze kugera kwa muganga wabonye barakwitayeho gute wabonye abaganga nyine cyangwa uburyo bagukurikiranaga wabonye byari bimeze gute cha banyitayeho neza pe banyitayeho neza ubona ko mbese banyitayeho bishoboka neza bishoboka rwose ubona ko wabihuguriyemo ubona ko ari inzobere zabyo urumva bakagukurikirana ni saa ku isaha ku munota rwose nta kibazo na kimwe ukimara kumva bakubwiye ngo dusanze uri muzima corona yashize mu mubiri wawe wabyakiriye ute wumvise umeze ute bitewe nuko baba barakuganirije kandi warakurikiye kumva jambere cyambere cyo itapi hanyuma nari ingoye yari ingoye yari yegoye yari yo kuba kwanza kuva mu mwuka igihe rero cyo kujya muri kontorere bampima bareba ko yanshizemo nari ndi muzima meze neza ndi nta kibazo mfite so numvise rero kuri njyewe ari insinzi ikomeye cyane kuko umubiri wanjye warutsinze numva ndanishimye cyane ndavuga nti noneho nibuka ko nateye na blague ndanababwira nti hehe nti rero mbaganga nti dore corona nari mfite yonyine mu mubiri ishizemo n'ubu ngubu abandi bavugaga ko mfite ibirwara noneho ubu ngubu ngiye kugenda mbabwire baze bapimisha indwara zose nuko indwara nari mfite mu mubiri iri corona nayo baze bayirebemo bayisangemo nuko n'ubundi uriya muntu wumvikanaga avuga ngo ufite izindi ndwara ufite iki ko naka audio kagiye gasirikira cyane ku mbuga nkoranyambaga waba umuzi uriya muntu naramumenye waramumenye yarasanzwe ari inshuti yawe oya ntabwo abarizwa mu nshuti zanjye ni umuturanyi aya mwihore imenesha ibanga yariyunze ntabwo aratera iyo ntambwe ariko ntabwo bizabura kugira gute umutima we nkeka ko umukomanga nawe ariko aje gusa umuntu umwe uramureka kuko nawe nteka yarabonye ingaruka nawe wakize abana bo batarakira ya abana nabo bamuri bakize bazinakiriye rimwe mugarukira rimwe mu rugo oya nago twagarukiye rimwe twese kuko nakubwira ngo gukira biratandukanye no gukorerwa control nuvuga ngo gukira nuvuga ngo murakira mukaba nta kimenyetso na kimwe mufite abana bo ndakubwira ko n'undi bagiye nta bimenyetso bafite niki ubwo nuvuga ngo babibasanzemo ariko nta bimenyetso bafite so rero mu gihe cyo gutegereza iminsi 14 kugira ngo bakore control muri kwa gukora kugwa control rero niho ibisubizo bigenda biza bitandukanye bitewe n'uko abasirikare banyu bagenda biyubaka ubwo rero nabwo nta hantu atahanye n'umwana nyine abandi barasigara ariko nabo bahise baza mu gihe gitoya nyuma y'ibyo ibyo birarangiye uravuzwe corona urayirwaye urakize n'umuryango ugarutse mu buzima busanzwe hari ingaruka ubona byakugizeho yaba ibyavuzwe bigiye bitandukanye dore ko byanasirikiriye bikambika mu gihugu hose ingaruka byakugizeho ubona ari hiye kubera ko icyorezo kigihari urasohoka umuntu yakubona hari nk'ahantu nagiye
munje za rwamagana nsinzwe nagiye gasoko ngiye gwa umuntu bose bari ko dora umuntu wa corona so ubwo rero urumva arimo bataramenyera ko nabwo nkika ko ari imyumvire urumva abantu urumva ukuntu bakagenda ikindi urumva hari nk'ama societe nyifitanye nayo contract ibintu bya insurance urahamagara umuntu ugasanga baramuhamagara icyo kintu cyabaye cyane kuko nge urumva ntago sinzi niba ariko nabandi barwayi babigenje ko nkika ko ariko babigenje harabo bambwiye nahuye nabo nagiye mbavuga narabavuze bose barabafata ariko noneho bantarengije gufata historique yanjye yo guhera mu gihe kinini bapimamo abantu benshi cyane nuvuga ngo twavuganye wese kuri telefone n'abamuzi n'aba ntamuzi ari we wese baramupima ubwo roho urumva harabo usanga uhamagaye ugasanga ati ruzi ko bampamagaye ugasanga mbese birabangamye byagiye bibangama gutyo ubu nta uteganya ko wabigarura gute kugira byongere bisubire ku murongo abo bantu bongere biyumvemo cyabumve ko atari wowe watumye bahamagara cyangwa batanze hari icyo waba warabivuzeho cyangwa warabiganiriyeho na ministeri kugira ngo bamufashe ntabwo ministeri navugana nayo ariko inkeka ko ubukamuramagara butanga n'ubundi kandi inkeka n'ubundi iragumya gukangurira abantu bakugira ngo bumve ko uyu muntu ukize corona nta kibazo kiba kirimo kuko ikibabasa ushanga n'umuntu intellectuel nawe abitekereza kugira ngo ati oya corona nta rukingo nta mutigira wayikize utabwo kubwo ukiyifite ushobora kuba wakanduza so rero ubwo nkumva ko mu by'ukuri bisaba kugumya gusobanurira abantu no kugumya gukangurira abantu gukurikira inyigisho n'ibiganiro bitambuka kuri iyo ndwara kugira ngo bumve ko abantu bakize ikindi nasaba ministeri kugifata wenda nka kuraye koze ibiganiro igafata abantu bamwe muri abo bakize bakagenda gutanga ubuhamya wumva ko babwira abantu ko nta kibazo bafite muri bo so kugira ngo n'abantu bizere ko yandwara nta kibazo kuko ari nshobora kuvuga ati wenda nubwo atubeshya wenda rimwe yavuze wenda ngenda aboneka ariko ashobora kuvuga ati wenda hari undi utaboneka wenda bagize gute wagiye agaheranwa nayo wenda so ubukangurambaga ruracyakeneye mu bantu naho urumva abandi bo mu kazi bo uburyo umukiriya uramuhendahenda ko n'ubundi ufite ikigize gute kandi bagenda bumva nabo bakurikira amaradiyo n'amateleviziyo ikibi ni uko wabiteye nyine n'ikosa riba ryarabaye ritakozwe nawe ariko nyine ntabwo ikosa rikozwe uzirinde ariko sozwe inyigisho ahubwo no kugira ngo werekane ko ibyo bavuga nawe bitandukaniye nsubiye inyuma gatoya mu mudugudu igihe warwaraga bafa umudugudu wose bivugwa ko wayisushyirwa mu kato ese bajyanwa ndetse bajyanwa no gupimwa sebo nta baba barabonetsemo basanze bande ntawo babonetsemo ni ukuvuga ko muri abo bose bavugaga ko wanduje ewe nta n'umwe naha ngaha mu rugo nari mfite abandi bashyitsi ahubwo nabo abashyitsi bari bahari nta n'ubwo bananduye nabo basanze ari bazima kandi urumva bararanaga n'abana banjye nta kibazo cyari gihari urumva ntago ntuvuga ngo ni umumama nagiye kuvu ni umumama natabaye agiye kuvuza y'abana be urumva ntabwo ari gusigara mu nzu bonyine narabazanye mbashyira hano nawe avuye mu bitaro aragaruka hano kuko yavuye mu bitaro nyuma nanone aza kugaruka hano ubwo urumva rero nawe kugira ngo nyine abanze afate agatege urumva ntabwo ari kugira gute ubwo nabo bari hano ariko ntabwo bigeze bandura nta mayobera ntabwo bisanzwe reka twigarukire sasa mu buzima bwawe busanzwe hari abantu bumva bakwita miss kumva miss Vivine avuga ati yabaye miss ryari ubundi rira zina yari kuye he nabaye miss muri 2011 mu bintu muri show y'abantu ba big size nibwo natoye mu niho izina miss ryaturutse ahubwo impamvu abantu batungurwa nuko ntakunze kujya muri showbiz cyane ngo abantu bamenye umuntu aba yikorera ferize umwanya wo kujya mu itangazamakuru cyane ntabwo ngiye bigize bibona niyo mpamvu abantu batabimenya ku izina naho ryaturutse kuva icyo gihe mu za 2011 kandi muri business n'ubundi abona bihaga kubitegura ntabwo wabiteguraga ku buryo byagendaga neza ntabwo byigeze bigenda neza bituma nsa nk'aho mba mbiparitse
kugira ngo mbanze nshake nyine nzabanze nisuganyitse akabahanga babizi neza gutegura igitaramo neza babanze babintegure neza ku buryo kidahomba cyangwa kitabura abantu. Ubuse ubuteganya kuzongera ukabisubiramo ukagaruka ngo ndabikunda kuko habamo n'ubukangurambaga harimo abantu banini batabasha kuva no mu rugo bahera mu rugo bagaheranwa abandi bakumva batakambara ngo bambare bumve baberwa akumva mbese asa nkaho yihebye. So bira bitaramo rero nubwo abantu bamwe hari bavuga ngo wenda ngo nugukangura ubunini hoya ahubwo ari no kugira ngo dukure ba bantu nabo baze kuko muri cyagiye ugiye kubitegura ushaka ba bantu banini ukabaza nawe ukabereka ko nabo ukabambika ukabona ko babo baberwa ukabereka ko nabo bakora n'iby'abantu batoya bakora ahubwo ikibatera ko niriya ni siporo rega niyo ugenda kuriya ni siporo mu yindi ukamwereka ko ntibura ashobora kubusha akaba yakora n'ikindi kintu bityo bigatuma ko kumva ko yisanze muri sosiyete atahubwo yisanze muntu uza mu bandi ahubwo atari wo gucibwa mu bandi kuko arababa hakato da uratambuka kero uratambuka ukavuga ati dore ko kingana ubwo rero udafite umutima ukomeye wahita agira isoni cyangwa kumva ariyanze muri we. Ya ubundi se nimba tari ibanga watangiye kubyibuha cyane okay navuga ko nari nka ndi umwana narabyibushye mfite imyaka 9 nagize kugira ibiro 5 ariko mu bwanga vubwange ndongera ndananuka nongera kubyibana none ngeze muri natangiye kubyibuha ngi umwe muri za 2005 ngiye kubyana umwana wa mbere n'umwete umwana wa mbere nibwo nahise mbyibuha. Ni batari ibanga kuri ubu ngufite ibiro Eh si meruka kumunzana ariko wenda wasanga n'undi muntu ugomaze iminsi byarananutse ubwo ngiye kubivugana ababeshya ariko meruka wenda mbere yuko bajya kundwara nari mfite nka 120 ariko ubu maze gushiraho ndumva ni kugenda mukamaneke ndumva ndi kugenda mbakamaneke. Ugitekereza ko wabigabanya ukabimanura nyiruka bakamaneke? Mba numva mbitekereza kuko numva nshaka ko mu gihe kiri imbere nanjye mba ndi mutoya nkerekana ko byose bishoboka kuko nzi ko ninanuka buri wese azabona ko byose bishoboka. Ubundi hari abantu bavuga ngo icya mbere ubundi ibanga ryo kubyibuha ni ukurya aho ngaho barabeshya barabeshya ntabwo ari ukurya kuko kurya ntabwo ariko kuvuga kubyibuha kuko hari benshi batoya ubuse dushaka gusangira inkoko ugasanga uranshuze da kandi ugasanga noneho urigumye ari mutoye ntabwo kuvuga ko ari ntabwo ariko kurya ariko kubyibuha. Ya ubu nk'abantu bakunda cyangwa abantu baba big size wenda bakunda bashobora gukunda show zo kwerekana imideli nk'uko wari ubivuze ubu uri kubateganyiriza iki cyabitegura iki ubwo bazongera kurya show naryo? Ni vuba reka koronivemo bashonje bahishiwe mbese bashonje bahishiwe rwose imideli y'abantu banini yego abantu barimo baraba banini dufite ikibazo mu Rwanda cya obesity abantu barimo baragenda babyibuha cyane ahubwo na minisante na RBC ikora ubushakashatsi ku bantu ku giteri mu obesity iyo wishaka n'abadokiteri babya ubwo inzobere mu Rwanda ntabwo twazigereza ibizishaka kuko abantu barimo baragenda babyibuha cyane na umenye uko bije. Ya turi kugana ku musozo rero ni ubuhe butumwa wagenera abanyarwanda muri rusange bagiye bumva ibintu byinshi byagiye bikuvugwaho byinshi dusanze ari ibinyoma kuko hano turi mu rugo nta kabari tuhabonye nkuko wari ubivuze ariko hari abantu bumva ibintu mu itangazamakuru bakumva ko ari nk'ihame ni ubuhe butumwa wabagenera ndetse n'abanyarwanda muri rusange bijyanye n'ibi bihe turimo bya covid n'abandi bantu muri rusange b'abafana bawe ko ndabizi ufite abafana benshi bisi bibi? Igihari ni icya mbere navuga ni uko muri ibi bihe bya korona byo kubahereza amabwiriza kwirinda cyane ikindi igihe bagize ibimenyetso bagaharanira kwipimisha ntibavuge ngo ni amagiripe asanzwe ni iki urumva cyangwa ngo nubavuge ngo ni abantu bahuye nabo kuko indwara ishobora kwandura mu ihererekanya ry'amafaranga ku aho wakoze nk'uko nanjye wenda byambayeho aho wakoze
ushobora kujya kwa muganga ugiye kwivuza ikintu gisanzwe ukaba wakora aho hantu undi murwayi haje uko urumva kwa muganga iyo winjiye kwa muganga icyo bagupima cya mbere ni umuriro ariko ntibagupima ikikuri mu maraso cyangwa ikikuri mu muriro so rero ushobora gusanga uyifitemo utabizi wicaranye n'umurwayi wayo waje kuyivuza utabizi waje kwivuza na waje azi ko waje kwivuza ibimenyetso nda bisanzwe so rero ni byiza ko habaho kujya bapima abantu nabo bakageraho bapimira amasite ku masite bapimira bakabakipimisha mu gihe bumva bafite nibyo bimenyetso ikese ikindi nabwira abanyarwanda n'abandi bose ndetse n'abakunzi banje nibahumure nta kibazo ndahari ndi muzima nubwo nabitswe ndacyahari ariko ikindi burya umuntu yagusebeje iyo yakuvuze nabe ahubwo abagwaye imbaraga zo gukora so baranzi abanzi baranzi ikindi nuko nabwira abandi batanzi ngo si byiza kwemera ibihuha dore ko umuntu uvuga ibihuha bose muri bari abavugaga bose nta numwe wigaragaje rwose niba hari umugabo wabivuza azaze kumugaragara mu muhe mikoro nawe ayuhamye ko bose babibona so rero bari bakwiye kujya wemera ibintu nibura byatangajwe n'inzego zifite mu nshingano niba ari mu nyamakuru wabivuze akaba yageze kuri tele yavuganye n'uwo muntu avuga ati ngiyewe uyu muntu ndamuzi acuruza akabari dore urugo rwe nturu dore aho akabari gacururizwa n'aka ngaka bakanahagira mbese bagakora za nkuru zicukumbuye ku buryo badatera abanyamanyarwanda mu bantu urwikekwe cyangwa amintuza amakimbirane mbese bagakuraho urujijo ku biri ibyo byose so ubwo rero nicyo nabwira nababwira ikindi ni ikindi nababwira ndabashimira cyane abansengeye cyane ndabashimira babaye hafi ndwaye ndashimira n'abamvuye mu santé nayo ndayishimira nayo n'abakozi bayo bose bambaye hafi hari igitekerezo ujye ugira cyo kujyana mu nkiko cyangwa kujya gukurikirana abantu bagutangaje amakuru atari yo ntabwo yihengira uwo mwanya ntabwo umwanya mufite abakozi ba minisiteri cyangwa abo muri RBC baracyaha gukurikirana hari abakikurikirana ngo bamenye uko ubuzima bumeze cyane rwose barankurikirana bakamenya ko meze abakozi cyane rero Vivine hasigaye komeza igira impagarike n'ubugira nzabona mwe murakoze cyane